Aha ubu rero nkaba ngiye kubagezaho inkuru abantu twese twakunze kumva tukiri abana, ndetse na nyuma n'ubu iracyakunzwe cyane. Ni inkuru ya Cinderella, nkaba ariyo rero ngiye kubagezaho. Wari umunsi umwe w'umunezero ubwo umuryango umwe wibarukaga umwana ukamwita Cinderella. Baranezerewe cyane kuko uwo mwana yavutse ari mwiza. Gusa hashize iminsi nyina w'umwana arapfa, agahinda karavuka, agahinda kaba kenshi, ndetse barababara cyane. Hashize imyaka myinshi, itari myinshi cyane ariko, se w'umukobwa Cinderella aba azanye undi mugore. Azanye undi mugore, wa mugore azana abandi bakobwa be babiri yabyaye mbere y'uko amenyana n'uwo mugabo. Bageze muri urwo rugo, bafashe nabi Cinderella, Cinderella bamugira umukozi wabo, Cinderella agahorana agahinda, Cinderella bakamwicisha imirimo. Ibiryo byiza, inkweto nziza, imyambaro myiza, aho kuryama heza, byose nta wundi byahabwaga uretse ba bakobwa ba mukase wa Cinderella. Mbega agahinda Cinderella yahoranaga, mbega umubabaro mu mutima. Gusa iyo babaga bumva hari imyenda barambiwe mibi mbese baranzaga bakayanduza bakabona kuyiha Cinderella. Cinderella yambaraga utwenda yakuguriwe n'abandi n'aba bakobwa ba mukase. Byari bibabaje cyane, byari biteye agahinda. Cinderella yirirwaga mu mirimo, gusa ijoro ryagwa bakamwemerera kujya mu gikoni, akaba ariho ajya akota umuriro, ndetse ivu ugasanga ryamwuzuyeho hose. Nta wundi yagiraga nta muntu yagiraga avugana nawe. Icyakora yari afite injangwe yari atunze, niyo wasangaga aganira nayo, ugasanga arayibwira ati rero njangwe yanjye ndababaye, mfite agahinda kenshi. Maze injangwe ye nayo ikamusubiza iti miyawu miyawu miyawu. Kubw'iyo njangwe bwo byabaga bisobanura ngo humura, nubwo bagufata nabi, nubwo batakwishimira, ariko hari ikintu cyiza urusha abakobwa ba mukaso. Ati icyo kintu urakizi, icyo kintu ni ubwiza. Cinderella rero nubwo koko batamufataga neza, nubwo yahoraga yambaye nabi, nubwo batamuhaga inkweto, nubwo mbese yahoraga hafi y'iziko, ariho aryama, ariho arira, waramwitegerezaga ukabona ko ari umukobwa mwiza. Ariko abakobwa ba mukase, nubwo nyina yabaga yabakoreye ibyiza byose bishoboka, ntabwo bashoboraga guhiga mu bwiza Cinderella. Umunsi umwe rero, aho bari batuye bari bafite umwami, hanyuma baza kumenya ko hateguwe umunsi mukuru w'abantu benshi, ndetse na mukase wa Cinderella n'abakobwa be baratumirwa bajya mu munsi mukuru. Byari ibirori byateguriwe umwana w'umwami kugira ngo anezerwe. Ubwo ngubwo bagura amakanzu meza, biyitaho, barisiga, bambara neza, mbese byari byiza cyane. Gusa Cinderella we yari yicaye aho ngaho nta kintu yavuga, kuko iyo abaza ati njyewe se nitujyana, buri gihe yabazaga ikintu nk'icyo baramubwiraga ngo mukase yahitaga amusubiza yihuse, sigara aha ngaha se nyine urandebera uko gasa, ukorope, woze ibyombo, hanyuma usasire abana banjye kuko baraza bananiwe, urumva? Cinderella asigara aho ngaho mu gikoni yicaye n'agahinda, mukase n'abakobwa be baragenda. Bamaze kugenda, hari ikintu kidasanzwe cyabaye aho Cinderella n'injangwe ye bari bicaye. Bagiye kubona babona urumuri rushashagirana umucyo mwiza cyane ubakongejeho, birabayobera. Bakibaza ibibaye, bagiye kubona babona umuntu ukora ubufinda abagezeho. Maze wa muntu ukora ubufinda arababwira ati Cinderella, Cinderella, uraho neza? Cinderella nawe arikiriza mu kajwi gatoya, aravuga ati ndaho ndakomeye. Arongera wa muntu ukora ubufindo aramubwira ati ndabizi neza ko ushaka kujya mu munsi mukuru, sibyo? Ati kandi nabigufashamo. Cinderella n'agahinda kenshi aramubaza ati se najya mu munsi mukuru gute kandi nambaye ubucocero? Ese abantu b'ibwami banyemerera kwinjira nambaye ntya? Cinderella nubwo yari afite agahinda, afite kwibaza byinshi, wa muntu w'ubufindo yakoresheje inkoni ye ayimukozaho. Cinderella ahita yambara agakanzu keza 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 cyane karabagirana. Yibaza ibibaye biramuyobera. Cinderella hanyuma aranezerwa. Wa muntu ukora ubufindo ahita amubwira ati dore ikibazo cy'ikanzu kirakemutse, ubu dusigaye kureba uko uri bugere ibwami, kuko umukobwa mwiza nkawe ntashobora kujya ibwami n'ibirenge. Ngaho genda unzanire igihaza hano. Cinderella aranyaruka ajya gushaka igihaza. Wa muntu ukora ubufindo ahindukirira akajangwe ka Cinderella n'akarakabwira ati we kajangwe, genda vuba unyaruke unzanire imbeba izi 7. Akajangwe karumirwa, karavuga ngo imbeba 7? Inka rero ntabwo nari nzi ko abantu bakora ubufindo namwe murya imbeba. Wa muntu ukora ubufindo arakabwira ngo we kajangwe, izo mbeba ntabwo ari izo kurya, umenye ko ugomba kuzizana ari nzima. Akajangwe nako karirukanka kajya gushaka za mbeba. Ntabwo byatinze rero, Cinderella yaragarutse n'akajangwe karagaruka. Cinderella azana igihaza, hanyuma akajangwe nako kazana imbeba 7. Wa muntu akoresheje ubufindo bwe afata ya nkoni ayikoza ku gihaza, gihita gihinduka imodoka nziza cyane. Afata imbeba 6 muri za zindi 7, zihita zihinduka ifarashi nziza cyane z'imyeru. Afata indi imwe ahita yigira umushoferi. Hanyuma rero zikikiza Cinderella yitegura kujya ibwami. Byari umunezero kuri Cinderella kuko yibazaga niba ibimubaho ari ukuri cyangwa arota. Hanyuma wa muntu w'ubufindo abwira Cinderella ati rero Cinderella, ngiye kugufasha kujya ibwami, ariko ugomba kumenya ko ikintu kimwe uri bwitondere, saa 6 z'ijoro zitagomba kugera uriyo, kuko nizigera uriyo ubufindo bwose nagukoreyeho buragushiraho, wongere ube wa mukobwa wambaye ubucocero. Izi farashi ziri hano zihinduka imbeba nanone, umushoferi nawe ahinduka imbeba, hanyuma n'iki gihaza cyawe cyongere, cya gihaza cyari cyahindutse imodoka cyongere kibe igihaza. Uranyumva neza? Cinderella aramwenyura ati ndakumva rwose, ndaza kubyitaho. Cinderella rero aragenda n'ibwami ngo ba. Abantu bose bari mu birori by'ibwami, Cinderella akinjira baratangaye cyane. Yasaga neza, yasaga n'ikizubazuba. Bamukubise amaso baratangara cyane, bibaza ubwiza bw'uwo mukobwa aho babubonye birabayobera, kuko nta mwiza wasaga nawe muri uwo munsi mukuru. Uzi icyabaye se ahubwo? Na ba bakobwa ba mukase nabo baramutangariye, babona ubwiza butarigeze bubaho, babona ubwiza bwa Cinderella gusa ntibanamumenya ko yigeze asa, kuko babonaga ubwiza busa butyo ntaho bigeze babubona. Ubwo ngubwo bakiri muri ibyo, umwana w'umwami ahindukiye agiye kubona abona umukobwa mwiza ari we Cinderella. Yebaba we, umwana w'umwami umutima urakubita, umutima uradiha, ubwo yari yamukunze cyane. Umwana w'umwami aramwegera maze amusaba ko babyinana. Barabyina, barabyina, Abakobwa bari aho ngaho mu munsi mukuru bararakara kuko ari bo nta umwana w'umwami yigeze abareba, ahubwo yabonye ubwiza bwa Cinderella gusa, aba ari we ahitamo kumarana umugoroba wose. Umwana w'umwami agakomeza abaza Cinderella: ese waturutse he? Ese iwanyu ni he? Ese mu rugo ni he? Cinderella akamusubiza mu kajwi keza gatuje ati: nta kibazo, nta mpamvu y'uko tumenyana, kuko n'ubundi nimva hano ntabwo uzongera kumbona, ntacyo byakumarira kukubwira aho naturutse. Umwana w'umwami ariko we akavuga ati: ndabizi neza ko nuvana hano tuzongera tukabonana. Hanyuma barakomeza baranezerwa, uwo mugoroba uba mwiza kuri Cinderella n'umwana w'umwami. Hanyuma sinzi uko Cinderella yarebye ku isaha, mwuka abyaramwe amasaha wa muntu ukora ubufindo yamubwiye yari agiye kugera, habura akantu gato gusa. Yababa we, Cinderella umutima umuvamo, Cinderella abura aho areba, Cinderella igitima kiradiha, ahita anyerera atanasezeye ku mwana w'umwami, arirukanka asiganwa n'amasaha kugira ngo ya minota umuntu ukora ubufindo yamubwiye itamugereraho, ubwiza bukamushiraho, imyambaro ikamuvaho, hanyuma n'imodoka igahinduka igihaza, ya mafarashi yari yamuherekeye yari yamugaragiye agahinduka nanone imbeba, n'umushoferi we akongera akaba imbeba. Arirukanka ageze mu bikingi by'irembo, hanyuma agakweto yari yambaye kavamo kamwe. Cinderella abura imbaraga zo kugafata kuko yabonaga najya kunama biri bumutinze, ahitamo kwirukanka ajyana agakweto kamwe ariruka. Cinderella arirukanka aburira mu mwijima w'ijoro. Umwana w'umwami kuko yari yamukunze cyane aramukurikira ngo arebe ko yamubona, ariko asanga yarenze. Gusa icyo yabonye ka gakweto aragatoragura, ahita ahamagara abakozi b'ibwami arababwira ati: ngaho mugende munshakire uriya mukobwa twabyinanye, kuko nimutamumbonera ntabwo nzongera kwishima na rimwe. Abakozi b'ibwami baragenda barashakisha ahantu hose, gusa yari yabahaye ka gakweto, bakagenda bagera abakobwa bose aho bashobora hose kugera, ariko agakweto kanga gukwira umukobwa n'umwe. Gusa by'amahirwe bazengurutse batangiye kunanirwa, baravuga bati reka dupfe no kwambika n'abo tubonye bose, batangira no kwambika n'abakobwa basa nabi n'abo batatekereza ko bagera ibwami. Bageze kuri Cinderella wahoraga asa nabi, yambaye utwenda dushaje dusa nabi tw'uducocero, baramubwira ati ngaho nawe gerageza turebe. Bamuhaye ka gakweto, yebaba we, ka gakweto gahita gahura neza n'ikirenge cye. Abantu b'ibwami baranezererwa bati turamubonye umwana w'umwami yashakaga. Ubwo ngubwo niko gufata Cinderella, baramubwira ati mbese watwemerera ukaza tukajyana? Umukase wa Cinderella umujinya urabyuka. Umukase wa Cinderella arababaza ati ese nimubona kaka gakobwa ari akanyacyaro katagira n'aho kashobora guhurira n'ibwami? Ntabwo aka gakobwa kageze ibwami. Umukobwa usurya ni mubi cyane, nta hantu yageze yaba yarahuriye n'ibwami. Ariko Cinderella ashatse kwisobanura, wa muntu ukora ubufinda baraje, aramubwira ati humura ntugire ikindi wongeraho. Arongera akoresha ubufindo bwe, amwambika agakanzu keza, amwambika udukweto twiza, mbese ibintu Cinderella arongera aba mwiza. Mukasa buri icyo avuga, Mukasa araceceka, n'abakobwa be baratangara ukuntu Cinderella abaye ikizubazuba yambaye neza. Nuko ba bantu b'ibwami baramubwira bati ngaho duherekeze tukugeze ngaho, ngwino tugende tujye ibwami, kuko umwana w'umwami aragutegereje ngo akwambike impeta y'urudashira, kuko ni wowe yakunze. Mbega umunezero kuri Cinderella, mbega byiza kuri Cinderella. Nuko Cinderella aragenda ajya kubana n'umwana w'umwami, ubuzima bwe buhinduka gutyo, abaho anezerewe. Sinjye wahera hahera umugani. Murakoze, iyi nkuru mwayigezwagaho na Nahimana Clemence. Aha, ubu rero.